uyu mufilisitiya tukamutera mu izina rya Yesu. Mufilisitiya wo kutiga 2021 ugomba kwiga mu izina rya Yesu. Mufilisitiya waguteye wo gutsindwa ugomba gutsinda 2021. Ubuzima bwagushaririye nko mufilisitiya wahagaze mu buzima bwawe tugomba kumutera mu izina rya Yesu. Zamura kwizera dusenge, zamura kwizera uyu mufilisitiya tumutere mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Nimugire amahoro. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo namwe turisangire aho muri hose. Mbere yo gutangira ndagira ngo tubanze dusenge Imana, twiragize Imana kugira ngo Imana idufashe, Imana ibahe umugisha. Mwami Yesu turagushimiye, turaguhimbaje kuko twemereye muri uyu mwanya mwiza kugira ngo tuganire na bene data n'abashiki bacu, tuganire ijambo ry'Imana. Turasabye ngo ijambo ry'Imana rigira imbaraga, ijambo ry'Imana rikomeza abantu, ijambo ry'Imana ribahindure, ijambo ry'Imana ryongere kubatera ibyiringiro, kandi natwe tugiye kurivuga ubane natwe, twese tugirire umugisha ku Mana mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Amazina yanjye nitwa Uwiringiyimana Fideli, ndi umuvugabutumwa nkorera umurimo w'Imana muri ADEPR. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cya Zaburi, ibice byaho 143, umurongo wa 5 n'uwa 6. Dusome mu izina rya Yesu. Nibutse iminsi ya kera, nibwira ibyo wakoze byose, ntekereza umurimo w'intoki zawe, nkuramburira amaboko. Umutima wanjye ukugirira inyota nk'iy'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Amen. Aya magambo y'Imana dusomye tugiye kuganira ku ntego ivuga ngo kwibuka iminsi ya kera. Numvise agize imbaraga cyane mu mutima wanjye kwibuka iminsi ya kera. Ko abantu bakwiriye kwibuka iminsi ya kera, bakibuka ibintu Imana yakoze byose, bagatekereza umurimo w'intoki z'Imana, barangiza bakayiramburira amaboko. Imitima yacu ikagirira Imana inyota nk'iy'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Imana ishimwe. Dusoma iri imwe muri Zaburi. Zaburi ya Dawidi yanditse ashima Imana, yibuka aho yamukuye, yibuka ibyo yamukoreye, yibuka aribuka. Uyu munsi nawe fata umwanya, ndagira ngo dufate umwanya, tekereze, wongere ugarurire Imana icyizere. Wabonaga ubuzima bukururiye, bugushaririye, wabonaga utari kugera aho ushaka kugera, ariko hari ibintu Imana yakoze twashingiraho. Uko aho wari ureshe ubundi si buri, uyu hari iby'Imana yakoze. Imana ishimwe. Reka dufatanye na Dawidi kwibuka iminsi ya kera no kwibuka ibintu Imana yakoze byose. Zaburi, ijambo Zaburi rituruka ku Giheburayo, ni ijambo rivuga pusarumoyi. Pusarumoyi mu Gifaransa nibyo tuvuga pusome, Kinyarwanda tukavuga Zaburi, ariko ubundi uvuze Zaburi bisobanura indirimbo. Indirimbo unashobora guhimba, y'abantu bahimba akenshi umuntu aba ari mu bihe bibiri, kimwe muri byo akagihimbamo indirimbo. Cyambere ni igihe cy'umunezero cyangwa igihe cy'umubabaro. Umubabaro ushobora kubamo ibintu byinshi, umunezero ushobora kubamo ibintu byinshi, ariko iyo umuntu yabaga anezerewe, marangamutima akazamuka, yararirimbaga akavuga ati kugira ngo ibi bintu bihoreho, njyabura mbibwira abantu nuko ndirimba, nuko mvuga, nuko natura. Ndetse yaba ari no mu bihe bikomeye by'umubabaro bitandukanye, akavuga ati nkurikije ibi bihe n'ubutabazi bw'Imana mbonye, reka nzamure ijwi ndirimbe. Abashoboye kuririmba bakaririmba rwose. Zaburi rero
Dawidi yari umuhanga cyane, yanditse zaburi nyinshi zigera hafi 1/2, ko zaburi ni 150, yanditse 73, hafi 1/2 cya zaburi. Umva yari umuhanga cyane rwose. Izindi ni za bene Kora, za bene Asafu, harizo Salomo yanditse, harizo Dawidi, harizo Mose yanditse, n'abandi. Hari n'iz'abantu batazwi, ariko iyi tugiye kuganiraho ni iya zaburi, ni iya Dawidi. Dawidi kwibuka iminsi ya kera arabikura he? Yabonye ibiki bituma yibuka, yahuye n'ibiki bituma ashobora gufata umwanya akandika akavuga ngo nawe n'ibindi binyejana, ibindi bisekuruza bizasoma aya magambo byumve ko ubutabazi byumve imirimo Imana ikora. Dawidi avuga kwa Yesayi w'i Betelehemu, kavukana n'abahungu 7 akasaru wa 8, asanga bakuru be bamwe n'abasirikari, bandi bakora imirimo itandukanye, ariko wasanga umurimo hawe ni ukuragira intama. Aragiye araziragira, ariko hari ikintu yakundaga kuririmba no gucuranga, yaba ari no mu ishyamba. Ntama zaba zirimo zirya ubwatsi, agafata gitari, agafata inanga, gatangira akaziririmbira. Intama zashokora utwatsi, ariko zumva n'umuziki zikumva ziguwe neza. Buriya ntabwo ari twe dukunda umuziki cyane, ntabwo twe dukunda indirimbo cyane, n'amatungo yarimo arya utwatsi akumva umuziki. Ziriya ntama rero Dawidi yakundaga kuzibamo anazicurangira. Imana imwitegereza ari mu ijuru, iri mu ijuru iramwitegereza, ibona ukuntu yita ku mukumbi w'intama zisanzwe. Ndavuga ngo wamuhindurira gato gusa nkamuha umukumbi w'ubwoko bwanjye yaburagira neza. Ntabwo uyu munsi wa none ntabwo Imana itoranya umuntu yageze aha ngaha tumureba, imutoranyiriza hirya hari. Imana idutoranyiriza mu kazi kacu, mu byo tubamo, mu byo wirirwamo, burya ni Imana igutoranyiriza. Hano biza ari ugukonfirima, ari kubisoza, ariko gutoranywa kuba kwabereye hirya mu byo tubamo. Muri iyo minsi hariho umwami witwa Sawuli, aza gukora ibyangwa n'amaso y'Imana. Imana imuca ku ngoma. Samweli umuhanuzi wari uriho muri icyo gihe ajya gusenga asabira umwami n'igihugu. Imana iramubwira ngo uzageza ryari kurira Sawuli naramaze kumuca ku ngoma, ahubwo uzuza ihembe ryawe amavuta nkwitumire kwa Yesayi w'i Betelehemu, kuko amaze kubona y'umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Samweli abanza kugira ikibazo, aravuga ati none ninjya kwimika umwami bikamenyekana ntabwo bazanyica. Imana iramubwira ngo uzafata inyana, uzagende ku gicamunsi, uzakubaza uzamubwire ko ugiye gutamba igitambo cya ryari cya nimugoroba. Aragiye yumviye Imana, agezeyo abwira Yesayi ati Imana intumye muri uru rugo, ntumye kwimika umwami, zana abahungu babo. Arabahamagaza baraza, habanza kuza uwitwa Eliyabu. Yari umusore mwiza pe, muremure, w'uburanga, nawe wareba pe ukabona akwiriye ubuyobozi. Hari umuntu ushobora kureba pe amarangamutima yacu ajya akora, mureba ukavuga ati uyu muntu akwiriye kuyobora rwose. Umuhanuzi arebye Eliyabu aravuga ati n'uyu Imana itoranyije pe. Naratangaye cyane, naratangaye pe. Ngo afata ihembe ngo ajye kumusukaho amavuta. Imana ati hoya, ngewe namugaye, ntabwo ndeba nk'uko abantu bareba. Twebwe abantu tureba hano inyuma igihagararo cy'umuntu, ariko Imana yo yitegereza mu mutima, ireba inyuma ikareba no mu mutima hose irahareba. Ntabwo ireba mu mutima gusa, ahubwo inyuma irahareba no mu mutima ikahareba. Eliyabu Imana iramugaye. Ndatekereza nibaza umuntu Imana ishobora iri bushime ninde? Umuhanuzi nawe icyo kibazo yarakigize, yanze Eliyabu. Nindi ribuze kwima. Haza uwa kabiri Aminadabu, nawe Imana iramugaye. Haza uwa gatatu Shama, nawe Imana iramugaye. Haza uwa kane, haza uwa gatanu, haza uwa gatandatu, haza uwa karindwi. Ariko muri aba babanza barindwi ntabwo Dawidi bigeze bamutumira. Ariko tuganire mu by'ukuri kuri kw'ijambo ry'Imana. Wowe uramutse ufite abana bize,
bakaba bararangije kwiga, hakaba hakenewe umuyobozi runaka ujya gukora mu bintu runaka. Baramutse bagutumye uzane wajya kuyobora iyo mirimo, koko ufite umwana w'umushumba n'abandi bize, uragira inama, wamuhamagara mu by'ukuri umushumba, wamuhamagara uti ngwino nawe ujye mu kizamini nk'abandi. Nasomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 10:34-35, haranditse ngo nuko Petero aterura amagambo ati nukuri menye neza ko haleluya iyi Mana yacu itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Ndatangaye cyane. Barindwi Imana imaze kubagaya, Imana imaze kubagaya. Umuhanuzi abaza Samweli ati, umuhanuzi abaza Isaya ati nta wundi usigaye. Mu by'ukuri se bavuga ko asigaye, kandi abo watekerezaga bafite ubushobozi bararangiye. Bati keretse agahungu kagahereza nako kibera mu ishyamba, nagashumba karagira inama. Avuga ati ndabarahiye nitujya ku meza ataraza ni mu mutumeho. Eliya bati no, ntabwo nabona buze ubwami ngo bure n'ibiryo, bityo twicare turye, ntabwo bishoboka. Kameme abuze ubwami, none ajya no kwishwa n'inzara ategereje umuntu. Ariko ndagira ngo mbabwire ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Bagomba gutegereza Dawidi akaza, kuko nawe amaze igihe avugana n'Imana, maze igihe Imana imubwira ubutabazi, maze igihe Imana imubwira ko izahindura amateka, izahindura ubuzima arimo. Ibi urimo ubona bidashoboka, ubona dufite Imana ishoboye, dufite Imana ihindura amateka. Yahinduye ibya Dawidi n'ikiri ku ngoma, yakuye umuntu mu ishyamba ikamugira umwami n'ikiri ku ngoma, kura umuntu hasi ikamuha ijambo n'ikiri ku ngoma. Mana ihabwa icyubahiro. Ngo bajya kumureba, bagezeyo bamaze kumureba arababaza ati ariko kuki muje kundeba, habaye iki wacu? Baramubwira bati rero iwacu habaye ibirori, haje umuhanuzi vuga ko Imana imutumye ngo yimike umwami. Cyakurikiyeho kwimika umwami babagaye, none baratubwiye ngo abari wowe gusa. Iwacu habaye ibirori. Hamaze kuba ibirori, data ntiyantumaho, mama ntiyantumaho, none mubonye byanze nibwo muntumyeho. Hari igihe abantu baguhamagara ari uko byanze, hari uko byanze. Hari igihe abantu baguhamagara byanze da, bati mumuhamagare runaka kubera ko babonye ko bigize gute byanze. Barangije baragenda, hageze akinjira mu muryango. Namwe mwibuka umushumba, mumutekereza umushumba n'umuntu wabaga yiyambariye ikote, wabaga aho ngaho ikote gishaje, cyako bijumba afataho, cyako myumbati afataho, kaba yafata ivoka akayishyira mu ikote, kajya kanda yumva ko yahiye kazarinda ishya. Urumva wamuha ubuyobozi, ariko nubwo aciriritse ariko urwego rutari urwa bakuru be. Hari ibintu yavuganiye n'Imana hariya, ndatangaye cyane. Haleluya, ndafashijwe pe. Hari ibintu yavuganiye n'Imana hariya, hari ibintu yavuganiye n'Imana. Nubwo mureba nta nkweto, ariko ibintu Imana yavuganye nawe bisamwambika inkweto. Wagihinguka mu muryango, tata we, ngo Imana yabarera umuhanuzi ko wamubonye. Haleluya, wamubonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, umuntu umeze. Umuhanuzi aramwitegereza, mu by'ukuri mu bisanzwe ntabwo ashamaje, urumva akazi akora, ariko agihinguka afite ibintu Imana yavuganye nawe, afite ibintu amaranye iminsi bimuzanye imbere y'umuhanuzi. Baraza bamusukaho amavuta, bamaze kumusukaho amavuta baricara bararya. Rangije kurya aravuga ati munsubize ya nkoni yanjye nongere nisubire mu ishyamba. Bakuru be bati sinababwiye mwebwe murafata umuntu w'umushumba mukamuha ubuyobozi ubwami, none ngo subiye mu ishyamba. Dawidi ni iki kitumye asubira mu ishyamba? Agiye kureba ubuhamya uzamuhingutsa aho Sawuli ari. Ntabwo Sawuli umuntu wese amugera imbere nta buhamya. Sawuli iyo umugeze imbere nta buhamya wagira ingorane.
birasaba ubuhamya bw'uko wishe intare n'idubu. Ntabwo ari gupfa kugira kwa Sawuli gusa. Mfite ubushobozi bwose yakugeza uko ashaka kuko ni umwami. Warangije aragenda, wageze mu ishyamba, w'intare yazaga igafata umwana w'intama. Hari inyamaswa z'inyamahane zikaze intare yari irimo. Kuvuga kwayo byonyine abantu bumvise ijwi ryayo byabaga ari bikomeye, ariko ngo yarazaga igafata umwana w'intama. Dawidi akaza akayicakira, akayambura umwana w'intama akayishyira mu rwuri, yarangiza akarwana nayo akayica idubu yaza nuko yayigenzaga. Ngo arangije muri iyo minsi Isa amutumaho. Hari igihugu bari baturanye cy'Abafilisitiya, bari bamaze igihe barwana intambara. Bakuru be rero bamwe bari abasirikari. Isa amara iminsi atumva amakuru y'abahungu be. Hamagara Dawidi aramubwira ati ngwino ngutume ku rugamba ujye kundebera uko bakuru bawe bameze. Wamutumaho, baragenda, agezeyo ngo bakuru be baramusanganira, ngo banza kubitsa umutwaro, baraganira bose bati ni iki kikuzanye hano? Urongeye kandi ejo bundi baguha ubwami, bakubera bakaguha ubwami, none uje no kureba iby'urugamba. Dawidi arababwira ati ariko nenshi kureba mukuru ya uwo munsi nabi, bamubwiye nabi, arabatera umugongo, abaza abandi basirikare, arabaza bati ariko uriya muntu numvise utuka Imana n'ingabo z'Imana ni muntu ki? Bamubwira ati ceceka atakumva, ni Umufilisitiya tumereye nabi, ntureba twese mitima yacu ntimeze neza kubera uriya mugabo, maze iminsi myinshi atugirira nabi, ceceka naho atakumva. Abwira ati umuntu agatuka Imana agatuka n'ingabo z'Abisirayeli mukamwumva, none ntabwo bishoboka. None se uwamwica yahembwa iki? Ndamubwira ati umwami yavuze ko uwamwica amushyingira umukobwa we, yahamugabira rwose, yaba umuntu ukomeye. Arababwira ati nge namwica rero. Baramubaza bati se sha uri muntu ki, waba warakoze akazi ki? Arababwira ati ubu ni ngewe ndi umushumba, ntagira intama za data, ariko iyo ndi mu ishyamba ntari kazi gafata umwana w'intama, ndasimbuka nkayicakira, nkayambura umwana w'intama, narangiza ngasubira mu rwuri, nkagusubiza mu rwuri, nkaza nkayica n'idubu nkayigenza gutyo. None rero uriya mugabo ni Umwisirayeli se? Bati oya, yapfa nk'imwe muri zo. Bakuru bageze kwa Sawuli, baramuhamagaza ngo aze. Agihinguka Sawuli arabaza ati, abaza Abuneri amaze ati niko Abuneri, uriya ni mwene nde? Sawuli Abuneri aramubwira ati reka da, ntabwo muzi. Mwene se ninde umuzi koko? Dawidi bamumenye, umuntu uragira intama urumva uwo ni umuntu umwami akwiriye kumenya. Ariko ibintu yavuganye n'Imana nibyo bitumye agera imbere ya Sawuli. Ntabwo imbere ya Sawuli wahagera gusa, birasaba kuba hari ibintu wavuganye n'Imana biguhingutsayo. Ntabwo ari kuhagera gusa. Warangije araza mwami aramubaza ati niko sha uri mwene nde? Ambwira ati ndi mwene Yesayi w'i Betelehemu. Bashakisha mu bitabo, baragerageza, basanga mu mateka Yesayi ntabwo ari umuntu ukomeye cyane mu gihugu uzwi. Baramubaza bati se niko sha bagusobanuriye Goliyati uwo ari we? Goliyati ni umuntu utinyitse, ni umugabo umenyereye urugamba, arabyumva. Ababwira ati ariko nanjye navuze ibya Goliyati, nanjye mfite ubwanjye buhamya. Tubuhamya bwawe n'ubuhese sha? Nitwa Dawidi, ni umuhungu wa Yesayi w'i Betelehemu, none ndi umushumba w'intama za data. Bati birapfuye byose. Umushumba w'intama se ahuriye he n'urugamba? Ariko ibidashobokera abana b'abantu ku Mana yacu birashoboka. Ibintu bidashobokera abana b'abantu ku Mana ishimwe birashoboka. Barangije baramufata, baramubaza bati se kandi urugamba no kuragira intama bihuriye? Arabwira ati iyo ndi mu ishyamba rero ndacyakomeza kuvuga. Intare ikaza igafata intama, ndasimbuka nkayifata, nkayambura intama, nkayica, yidubije nuko nyigenza. N'uriya mugabo yapfa nk'imwe muri zo. Bati sha intare warayishe koko? Narayishe. Ubwo wishe intare ukica n'idubu wagerageza.
haleluya. Ikintu kidufasha ni ubuhamya bw'ibyo Imana yakoze. Iyo wibutse ko yerutse kukugaburira byari bikomeye, kwibuka ko yakwambitse byari bikomeye, bituma ukomera, urugendo ukarukomeza. Warangije ngo baramwambika, kumwambika ngo bamwambika imyambaro y'urugamba nk'umuntu ugiye gutabara igihugu, ugiye kurwanirira igihugu. Wateye intambwe yumva imyambaro iraremereye, vuga ati oya, ntabwo ari ugusanzwe ndwa. Cyambere kumwambika iyi myambaro byasobanuraga ko Sawuli muhaye remise y'ubwami. Cya kabiri, nta handi bari buzongere guhurira na Sawuli bavugana neza. Ubwo hari aho hambere na hanyuma namubwiraga ati shahu rero bavuganye neza ibintu byinshi byerekeranye n'urugamba. Dawidi ngo atera intambwe yumva bireremereye. Cyambere Sawuli yavuze ngo shaka ukoma n'uri umusore w'umugende. Umusore w'umugende rero ni hagati y'imyaka 15 na 20. Dawidi yari muri icyo kigero cyo hagati y'imyaka 15 na 20. Yarakiri muto mu bigaragara. Hari ukuntu abantu b'Imana barwana. Aravuga ati ntabwo ari uko twe turwana. Ntabwo iyi myambaro ya Sawuli y'intarije ariyo nambara. Ntabwo ariyo warayambura. Twebwe atigeye urugamba rukomeye, mpamagara Imana. Nshinga ivi ku karago, haleluya. Gasenga gahamagara Imana. Namara guhamagara Imana, Imana yamara kumbwira ngo humura ndagutabaye, nkamenya ko urugamba rurangiye. Ntabwo nigize nambara imyambaro ya Sawuli nice dubu. Hari uburyo wakoresheje Imana igutabara, hari uburyo wakoresheje cyagiye yishyura ideni, hari uburyo wakoresheje cyagiye guha minerivare, hari uburyo wakoresheje cyagiye utsinda ikizamini usenga. Uburyo twe dukoresha ni ugusenga, ni uguhamagara Imana. Warangize amubwira ati ngaho ugenda noneho Imana yawe ibane nawe. Waramanuka ku kagezi rero. Nshaka kuvuga kuri aka kagezi. Kagezi niho dukura imbaraga. Kagezi naho abantu bahurira basenga, naho abantu basengera. Ufata amabuye, runama afata amabuye 5, wayashyira muri bya kote. Ufata ibuye rimwe, wayashyira mu muhumetso. Warangije ndagira ngo uyu mwaka nawe manuke ku kagezi utoragura amabuye. Buye rimwe turaritera umufilisitiya uba mu buzima bwacu. Hamaze igihe yisararanga. Tugira abafilisitiya bitambika ubuzima bwacu. Nawe uramufite uba mu buzima bwawe. Ariko uyu mwaka Imana iguye ibuye ryo gutera umufilisitiya. Manuka ku kagezi. Waramanuka ararifata, maze kuyafata arishyira mu muhumetso. Ngo Goliyati amubone noneho ariyamira. Ndatangaye. Abisiraheli bagezaho noneho bananirwa urugamba kugeza ubwo wohereza umwana. Imagine, tekereza. Noneho nta ni imyambaro y'urugamba yambaye, amanukanye inkoni gusa. Nikosha urabona n'imbwa cyangwa n'igisiga ku buryo umanukana ibuye, ku buryo umanukana inkoni. Goliyati uko yari yambaye imyenda imutwikiriye, imuproteje, imurinze kuva ku mutwe kugera ku birenge. Washoboraga no gutera icumu akarikwepa cyangwa akarikinga ntiryinjire. Noneho hakaba hari abantu bamusigiye umwanya hano mu ruhanga ho guhumekera yinjiriza oxygen. Hantu hato harahagije Imana hakoresha. Warangije yitegereza uwo mwana amubwira ibintu byinshi. Amubwira ati sha ngwino mwice. Bagira inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere. Dawidi aramubwira ati wanteranya amacumu n'agacumu, ariko uyu munsi Imana yo mu ijuru irakungabiza. Mwice muci igihanga. Bagira inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere. Imana ya Isiraheli wasuzuguye. Ntabwo ari Imana y'ibindi, ni Imana ya Isiraheli wasuzuguye. Warangije aravuga ati azamura isengesho mu mutima. Goliyati arimo aritegereza, arareba ibyo uyu mwana arimo, imikino arimo ntarayimenya. Hari imikino yo gusenga, imikino yo kubana n'Imana. Hari igihe abantu badasobanukirwa ibyo ari byo.
ariko iyo bigeze igihe bisohora abantu baratangara baravuga bati n'ukuri twumvise Imana. Fata muhumetse arangije arabuzunguza, kwa uzunguza arimo arasenga, kwa uzunguza arimo arasenga, awuzunguza asenga, awuzunguza asenga. Uru rugamba Goliyati yatutse Abisiraheli, atuka n'Imana y'Abisiraheli. Ntabwo yantutse n'ubwa mbere tubonanye, nibwo tumenyanye tugiye kurwana. Ariko hano ni ndaguhagarariye, ngwino ubane nanjye. Buri haleluya, hari yuri muri korali uhagarariye Imana. Wamuvuga butumwa we uhagarariye Imana, pasiteri uhagarariye Imana, mushumba uhagarariye Imana, padiri uhagarariye Imana, ndetse n'izindi nzego zose. Aho muri hose muhagarariye Imana. Warangije ku kanya gisenga, Mana yururutsa abamarayika batatu. Marayika wa mbere yari wo guhagararana na Dawidi, mubwira ati komera, Uwiteka aragushyigikiye. Marayika wa kabiri kwari ukugenda guhagararana na Goliyati, mubwira ati hagarara neza bagutere. Goliyati wibuke ko ari umusirikari, yakwepa yagera gute, ariko marayika aramubwira ati itunganye, hagarara gutya. Amina, haleluya, hagarara neza. Marayika wa gatatu yakoraga iki? Kwari ugufata imiyaga yo mu birere bine by'isi kugira ngo bitadeveyira ibuye. Ariko naribajije ibuye ryakwica umuntu ringana iki? Ese wakwikorera ikibuye cy'ibiro byinshi wagitura ku muntu ari hehe? Ntabwo bisaba ko ibuye riba riremereye, ahubwo nubwo ari rito ariko umumaro waryo igituma rigira imbaraga ni amaboko y'Imana arisunitse, n'imbaraga z'Imana zirisunitse. Dawidi arazunguza ararekura, amaboko y'Imana ararisunika, riragenda ryinjira hajya mu ruhanga, ririnjira. Goliyati yitura hasi. Dawidi ahita amanuka mwaka inkota, amuca igihanga arakizamura. Ngabo z'Abisiraheli ziraza ziruka ku Bafilisitiya, zicamo benshi. Bamaze kurangiza Sawuli atangaza ko intambara irangiye, batashye. Hari abantu bagombaga kuza gufelicita ingabo zivuye ku rugamba, ariko mu gutaha Dawidi azamukana igihanga cya Goliyati. Nagira ngo uyu mwaka Umufilisitiya wakugoye mu buzima bwawe, turashaka kumutera mu izina rya Yesu. Umufilisitiya ukene waguteye, uyu mwaka 2021 hari ibintu Imana ishaka gukora, uyu Mufilisitiya tukamutera mu izina rya Yesu. Umufilisitiya wo kutiga 2021 ugomba kwiga mu izina rya Yesu. Umufilisitiya waguteye wo gutsindwa, ugomba gutsinda 2021. Ubuzima bwagushaririye, nko Mufilisitiya wahagaze mu buzima bwawe, tugomba kumutera mu izina rya Yesu. Zamura kwizera dusenye, zamura kwizera, uyu Mufilisitiya tumutere mu izina rya Yesu. Byo birangiye mu minsi mikeya, Sawuli abapanze gushyingira Dawidi umukobwa witwa Mikali, ariko aramubwira ati mukobwa wanjye, ntabwo ngushingiye nk'abandi bakobwa bose, ugiye kuri gahunda kugira ngo ukikirize umwanzi wanjye mwice. Aragiye, arangije ku gihe yapanze cyo kwica Dawidi, Mikali abwira Dawidi ati iri joro nutiyarura data arakwica. Bisi banga iminsi, ariko data afite gahunda y'iri joro kukwica. Ngo amumanurira mu idirishya, Dawidi arahunga. Naho ingabo ziza kumufata ziri bugufi. Turashimira Imana yera yo mwijuru, kwiyidukiza nibitwica turebana, kwiyidukiza nibitugirira nabi byaje. Wasunika urugi baramubaza batariko Yasin mbere yuko binjira. Mikali afata igishushanyo cya terafimu, gishyira ku buriri, arangije afata uruhu rw'ubwoya bw'ihene, arushyira ku musego, arangije aracyorosa cya gishushanyo. Barababwira ati ararwaye, bamubajije bati yasinziriye tuze, bati ararwaye. Basubira inyuma kubaza niba bamuzana arwaye. Noneho bamaze kumenya amakuru ko bari bumuzane, ngo yarinjiye ahita atera inkota. Akimara gutera inkota aravuga ati ariko Dawidi arakomera, umuntu batera inkota ntanavuge,
ntanataki ngo yorosoye, naratangaye cyane, ngo yorosoye ngo sanga n'igishushanyo cya terafimu. Turashimira Imana yera yo mu ijuru ko yagiye itanga bya terafimu bigapfa mu cyimbo cyacu. Ibyagushakaga ntibikubone, ahubwo Imana igatanga terafimu. Uzi kuvuvutse kugeza uyu munsi bya terafimu Imana yatanze. Malariya igashaka kuza ngo igutware, Imana igatanga cya terafimu. Ibigugirira nabi byaza, Imana igatanga terafimu. Imana yagiye itanga ikintu cyitwa cya terafimu kigapfa mu cyimbo cyacu. Kandi ibyo bitambuka kugeza uyu munsi. Yakurinze cya gihe n'uyu munsi iracyahari. Sawuli abaza amakuru barayamubwira ko Mikali yacikishije Dawidi, amutumaho kwisobanura. Mikali baramaze n'iki gihe atumye utuma umwanzi wanjye acika. Nubwo yari umwanzi wese ariko yari umugabo, yaramukunze Mikali. Arangije cyantangaje ngo ahita akurura amakuru amenya neza ko yahungiye na Yotiramu. Ahita yohereza abantu bo kujya kumufata, ngabo zo kujya kumufata, ngo zigezeyo zivuga ziti nguriya. Dawidi asanga Samweli ari kumwe n'abana b'abahanuzi, barimo barasenga, barumva neza, begereye ubwiza bw'Imana, barumva amagambo y'Imana, barumva impuguro z'Imana. Ngo uyoboye urugamba ati urumva deja yamaze kumubona, yitegura uko agiye kumufata. Umwuka nawe baramugezeho aramufasha. Ngo aba yuzuye umwuka wera, aragenda yuzuye umwuka wera, agera n'imbere ya Dawidi aramubwira ngo umva uko Uwiteka Imana ivuze. Haleluya! Nubwo ibyago n'amakuba bikwegereye, ariko Uwiteka aragutabaye. Nubwo ibiguhiga bikuri bugufi, ariko Imana irakurengeye. Nta rupfu ruhari, Imana izanye amahoro n'umugisha. Nta byago byari bihari, Imana ibishengeje. Uyoboye abandi amaze guhanura, ababwira abasirikare ati mwicare twumve icyo Imana ivuga. Batuma intumwa. Sawuli yohereza ba kabiri, nabo bahageze barahanura. Yohereza ba gatatu, nabo barahanura. Ararakara noneho ariyizira. Imana iramuhagurukije kugira ngo nawe ahanure. Hari abantu Imana izategeka guhanurira ubuzima bwawe. Hari abantu Imana izategeka kubwira ubuzima bwawe ko hari inkuru y'ibyiringiro, hari n'umugambi Imana igufiteho. Sawuli araza, uwo buhanuzi mufata akiri mu nzira atarahagera neza. Ubuhanuzi buramufata. Bari kumwe na Sawuli bati se Sawuli nawe ni umuhanuzi ko tutari tumumenyereye mu buhanuzi. Ngo araza neza n'imbere ya Dawidi aramubwira ngo Dawidi mukozi w'Imana, umva uko Uwiteka Imana ivuze. Vuko Imana ivuze. Nubwo amakuba n'ibyago bikwegereye, ariko Uwiteka aragutabaye. Nubwo ibiguhiga bikuri bugufi, ubutabazi bw'Imana burahari, humura. Ngo aramuhanurira bigeze nijoro ananiwe, yikura ikoti ararirambika, yikura ishati arayirambika, kuramo ipantaro arayirambika, n'umwenda w'imbere awukuramo, ahanura arambaraye imbere ya Dawidi. Ngo akeshe ijoro ryose. Ashaje guhanura mu rukerera, ngo abaza muri ati mbwabune, ubu nahanuye aba bantu bose baruduti bari bahari, none se ubu baba bambonye? Ndati batakubona. Tibakubonye rwose mutware. Ahita ko kanya sohoka n'ingabo ze ziramukurikira. Dawidi ahita amenya ko Imana imutabaye. Ndatangaye. Hari igihe kigeze kugira ngo Imana itegeke ibyo wabonaga ko bidashoboka bishobokeye. Ntabwo ari ngombwa gusengera ko abanzi bawe bapfa. Ushobora kubasengera Imana ikabagirira neza, bakazabona imirimo Imana izakora. Ukiriho ugihari, tuzagufasha gushima. Banzi bazi kuvuga inkuru neza, bavuze ya yindi ni nabo bavugiye gutabarwa. Bazi gutwara amakuru neza. Ngo barangije, cyantangaje cyane, ngo Dawidi amenya ko Imana imutabaye. Tabara arebana n'umwanzi we, ndetse yabonaga nta no kumucika guhari, ariko ibyakuzenguruka byose maboko y'Imana arahari kubirwanya, maboko y'Imana arahari kubica intege, maboko y'Imana arahari kukurengera. Yakurinze cyagi n'uyu munsi iracyahari. Ni bintu bitatu
ibintu bitatu bifasha umukristo muri uru rugendo. Cyambere ni ukwibuka ropase byatambutse Imana yakoze. Ropase byatambutse Imana yakoze. Cyakabiri gifasha umugenzi ropreza uhagaze. Yurebye byatambutse ukareba aho uhagaze, uhereza Imana icyubahiro, umenya ko hari impinduka z'ibyo Imana yakoze. Cyagatatu gifasha umukristo lofitire. Fitire gihe kizaza. Niba Imana yarabanye nawe cyagihe ikakugaburira ikagufasha uyu munsi ikabikugejeje aha, ndetse n'iby'igihe kizaza, byizere ko Imana ikibishoboye. Bitatu byatambutse by'ubu n'ibizaza biguha icyizere. Nibyo bifasha umukristo. Avuga ati yangaburiye cyagihe n'uyu munsi ikabikingaburira, neje izangaburira. Yanyambitse cyagihe n'uyu munsi nkaba nambaye, neje izanyambika. Yanyijije n'uyu munsi yankiza. Kongera ukagira icyizere. Kongera ukagira icyizere. Naratangaye cyane. Hari ibintu bibiri byanangaje. Iyo umuntu yashonje cyane, munsi umwe akicara akarya agahaga pe kumva arahaze, uzi ko yibagirwa ko yigeze gusonza kandi ari rimwe ariye gusa. Yarashonje cyane, umunsi umwe akicara akarya agahembuka, yibagirwa ko yigeze gusonza. Uwo ni umuntu wa kabiri. Uzi ko umuntu wari igihe kinini iyo ashonje umunsi umwe biri seri ariko agasonza, inzara gahura n'inzara, atari kuvuga ngo barya saa sita uyu munsi ariye saa saba, oya, agahura n'inzara igihe kimwe, uzi ko yibagirwa ko yigize kurya. Aho rero tugende tuhabonera imbaraga z'Imana. Nawe tekereza, uyu munsi umuntu twita ko akize shobora kurya umuceri akagenda ufite ubushobozi bwo kugura umufuka, nawe Imana ikaguha ubushobozi bwo kugura ikiro. Uyu munsi mwese ntabwo ari buteka ibiro 10 kuko yenda akize. Mwese arateka ikiro, nawe uteka ikiro. Uvuye guca inshuro cyamagana ngahe, ntabwo umunyu, ntabwo ari bushyiramo mwinshi, ahubwo nawe nugura k'ijana urarya umunyu, nawe urya umunyu. Imbaraga z'Imana ziratangaje. Ari umukire Imana imugaburire, nawe Imana ikugaburire. Ndatangaye rwose, ibintu byararangaje. Warangije Dawidi ngo agenda ahunze, asheduka yamukiye mu gihugu cy'Abafilisitiya. Ngo ahageze ngo baramumenya, baramufata, babwira umwami ko wa muntu wishe Goliyati bari bakimwibuka, bamufashe. Mwami aravuga ati mukinge inzugi z'irembo, tugiye kumugirira nk'uko yatugiriye umuntu wacu. Ngo baraho Dawidi areba uko bimeze, situwasiyo ihari, aravuga ati ubutabazi burava he? Ariko yibuka ko yabanye nawe kera. Dawidi yibukaga ropase ko imbere y'intare aho data na mama batabaye, Imana yarahabaye iramurengera. Dawidi yibukaga ropase cyane, yibuka ko imbere anyimikisha amavuta mu maso y'abakuru banjye, Eliyabu na Aminadabu, abasore b'abanyaburanga. Yibuka ko aho babonaga ko bidashoboka byashobotse, ibyo yarabyibukaga. Ko kanyumva igitangaza Imana yakoze, yahise asara, yisarisha ahagaze imbere yabo, tangira kwiciraho ibikonda, tangira kwiciraho amacandwe, tangira guharamba ku nzugi z'irembo, yiciraho imyenda. Ngo arangije umwami ahita ahaguruka arabaza ati niko mwabagabo bati karame, ntabwo mubona ko iki kigabo ari igisazi? Abasazi dufite hano mugiye kongeraho n'iki kigabo? Dawidi mu mutima akavuga ati Yesu urashoboye, haleluya, Yesu urashoboye. Ngo bategeka ko icyo gisazi bagitwara bakacyambutsa urugabano rw'Abisiraheli n'Abafilisitiya kikagenda. Ngo baramutwara, ngo akarushaho kwisarisha cyane. Ngo mu mutima ariko akagendaho Imana icyubahiro, avuga ati urashoboye Yesu, urashoboye Yesu, urashoboye Yesu, haleluya. Yangaga kuvuga cyane batagira ngo arisarisha, ariko yabivugaga mu mutima, avuga ati Mana urashoboye, naho urahanguye, Mana yanjye urashoboye.
baramutwara, ngo amaze kwambuka urugabano rw'Abisirayeli n'Abafilisiti ategereza ko babanzi barenga. Bamaze kurenga, ngo aramburira Imana yacu amaboko. Haleluya. Ngo aramburira Imana amaboko. Nibwo yavuze iyi Zaburi ya 34 guhera ku murongo wa 20, reka uyu mugambo bari yavuga. Yaravuze ngo makuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ngo ariko Uwiteka ngo amukiza muri byose, ngo arinda amagufa ye yose, nta na rimwe rivunika. Imana ishimwe cyane. Abahanga bavuga ko yaba yarongeyeho na Zaburi 124, aho yavuga ngo yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, aba ariko Abisirayeli bavuga none. Komeza avuga amagambo menshi, ariko umurongo wa 8 aravuga ngo gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Imana ishimwe cyane. Haciye iminsi aza kugera ku bwami, yicaye aza kwandika ashimira Imana ibyo yakoze. Aravuga ati nibutse bari mu birori, bariho baramwakira, hari abakobwa basimbuka, hari ababyeyi basimbuka baririmba, hari abagabo bivuga, hari abareba uko igitaramo banezerewe, bamusomera amateka y'ibyabaye n'ibiriho. Harabyumva, azenguruka aho ari buryame, areba uko hateguye. Agarutse arabwira ati mwe mucecetse gatoya, ati nibutse iminsi ya kera, nibwira iby'Imana yakoze byose, ntekereza umurimo w'intoki z'Imana nyiramburiye amaboko. Yibutse iki? Nibutse ko data na mama babonye ko nakwiriye ubwami. Uwiteka ari mu ijuru abona ndabukwiriye, Imana ihabwe icyubahiro. Nibutse ko ndi imbere y'intare n'idubu, aho data na mama batabaye, Uwiteka yarahabaye arandengera. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Nibutse inzara yandiye mu ishyamba, ariko uyu munsi wa none ibwami hari ibyo kurya nashobora kumara, mereje Uwiteka icyubahiro. Aravuga ati nibutse inyota yanyishe, ariko ibwami hari ibyo kunywa, Imana ihabwe icyubahiro. Nibutse intambara zose Imana yandwaniriye kugeza ageze ku bwami, Imana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi narinje kukwibutsa. Imana yambwiye ngo ngubwire ngo ibuka iminsi ya kera, wibuke n'ibintu Imana yakoze byose, utekereze umurimo w'intoki z'Imana. Urabyibuka ko hari igihe wagendaga n'amaguru, nta na kamambiri, nta na bodaboda, ariko nibura uyu munsi yenda wabambara bodaboda, hereza Imana icyubahiro. Iyo nayo ni impinduka. Uribuka ko wagiraga umwambaro umwe bigoye, ukawumesa ugiye kuryama, ukawambara mu gitondo utaruma, ariko uyu munsi nibura ufite uwo gukorana imirimo, n'uwo gutemberana cyangwa kujyana ahantu runaka. Ramburira Imana yacu amaboko. Ongera wibuke, hari igihe waryaga rimwe naryo ridahagije, ariko nibura niyo warya rimwe nibura urahembuka. Ramburira Imana yacu amaboko. Urabyibutse ko muri icyo gihe utari warize, ariko ukaba warize. Ramburira Imana yacu amaboko. Uribuka ko gucuruza utacuruzaga, uyu munsi ukaba ucuruza. Ramburira Imana yacu amaboko. Cyo gihe wagenzaga ibirenge, rati uyu munsi niyo wakora urugendo ubasha kwitegera. Nayo ni impinduka, ni ibyo Imana yakoze. Ramburira Imana yacu amaboko. Uribuka ko, haleluya haleluya, uribuka ko wabonaga hari ibidashoboka, uyu munsi bikaba byarashobotse. Uribuka ko bamwe wakodeshaga, uyu munsi ukaba uri mu yawe. Uribuka ko warwaye ukagera ku rupfu, Imana ikagukiza. Ramburira Imana yacu amaboko. Bene data, nshuti z'umusaraba, ndagira ngo mubwire ngo nimukomere. Twongeye kwibuka iminsi ya kera. Dawidi adufashije kwibuka iminsi ya kera, no kwibuka ibintu Imana yakoze byose. Twarangiza tugatekereza imirimo y'intoki z'Imana, tukayiramburira amaboko. Ndagira ngo nsoza dusenge Imana. Wongere wibuke nawe iminsi ya kera ko byari bimeze kuri wowe. Ngera wibuke ibintu Imana yakoze byose. Wongere utekereze umurimo w'intoki z'Imana, nurangiza uyiramburira amaboko aho uri. Wibuke ko yabanye nawe cya gihe, n'uyu munsi iracyahari. Ntabwo isaza, ntabwo ihinduka. Rien ne change pas. Ntabwo ihinduka, kandi aho uriho hose
bintu bitatu namenye ku Mana. Cya mbere ni omnipresa, ibera ahantu hose icyarimwe, aho waba uriho hose, waba kuri uyu mugabane, waba ku wundi, aho uri hose ku isi, Imana ni omnipresa, naho ngaho iraharuri, Imana irashoboye. Cya kabiri namenye ku Mana ni omnipota, ishoboye byose. Cya gatatu namenye ku Mana, Mana ni omniscia, Dieu omniscia, izi byose. Twebwe ibyo tudashobora kumenya gukoreye wowe, wishime izi byose. Cya mbere ni omnipresa, wishimira ku mpera y'isi aho uri hose, irabyumva. Ni omnipota, ishoboye byose, wishimiye ikore n'ibindi biri imbere. Kindi ubwizi byose, kaba ari omniscia, Dieu omniscia, kabizi byose. Nibyo ngibyo utabashije wowe irabizi, aricyo yiteguye kubikoraho. Reka dushimire Imana kubera ko yakurinze, nawe uyu munsi ukaba wibutse iminsi ya kera, ukaba wibutse ibintu Imana yakoze byose, ukaba utekereje umurimo w'intoki z'Imana. Kubwira ijambo, reka dusenge Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye kubwira ijambo twumvise, kwibuka iminsi ya kera, tukibuka ibintu wakoze byose. Bene data aho bari hose turabasengeye, ibibuka imirimo y'Imana, ibibuka iby'Imana yabakoreye, birabasubizamo imbaraga z'uko n'ibisigaye imbere izabikora. Urakoze ko umuntu wese wumvise iri jambo n'uzaryumva, Mana azasubizwa mu imbaraga, kandi akongera kumenya ko Imana ishoboye byose, ibyo yakoze n'ibiri imbere izabikora. Urakoze kubanye natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen.